Mbihambire neza. Bariya abaturage imbere nabahamagariye ko sha. Dore uyu mutwaro mbahaye, hatagira umuntu n'uyu n'umwe urebamo. Reka reka, nta muntu wakora. Mugomba kubijyana mukabigezayo, nta muntu ugomba kurebamo. Oya, ntabwo turi burebemo, ntabwo turebamo. Mugende. Turabitwara. Ko biremereye, ko biremereye. Bariya baswa buriya bazi ko ntafite ikoranabuhanga ribakurikira, buriya bazi ko nta koranabuhanga mfite ribakurikira. Sha, reka nze nkwereke. Iyi mizigo sha, umva. Wako wavuga ibyo turabigezayo rwose. Tubigezayo, turagenda tubirira mu nzira. Kandi batubujije. Ubusa ari kutureba. Turi bugome. Ah, ah, turi burebe ko ibintu birimo bihiye. Reka reka. Se ni ibikira? Have have, uri kumvuna. Munyabwo yaduhaye. Yaremereye. Munyabwo yaduhaye n'ibintu atatubwiye Wagira ngo- n'ibyo ari byo. Wagira ngo hari ibitwica. Wasanga ari ibisanzwe, ariko ibi biremereye bite? Wagira ngo harimo zahabu. Wagira ngo harimo zahabu, biremereye kubi amaye. Ariko amaherezo turapfundura turebe ibintu birimo. Turi bupfundu. Tugeze imbere hariya. Ubu rero aseka araduhaye, agira ngo ahaye abamarayika. Mama shenge akareka, turi bwumve ibintu birimo aho. Turamwereka ko tutiganye nawe. Eh. Muri iki turamwereka ko tutiganye. Turi burebe ibintu birimo nitugera hariya imbere. Sha, wasanga ari na zahabu zirimo. Biremereye kubi. Reka nikorere, wasanga nkijije ankuye ku murimo mubi, ntabwo nzongera guhiga. Ariko reka turebe ibintu birimo aho. Banzurebe, ushobora kutuvumbura. Ntabwo tureba. Ntabwo muzi. Ntabwo tureba. Uriya ndamutinya, ndamutinya. Oya se. Amaye uriya. Ntabwo nakumutinya, turebe ibintu birimo. Uriya ubona atakoze Turebe ibintu. imbaraga ze piri. Ni umuzimu se? Ntabwo ari umuzimu, turebe Uriya ibintu birimo aho. ushobora gusanga ari nawe urimo hano. Ntabwo ari kare. Reka dutware neza ya siga. Reka turebe ibintu birimo hano. Reka turebe, turaturebe. Oya oya, siga. Sigaho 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 sigaho, reka tubitware. Reka aya ntabwo twabi ntabwo, reka niba ari ibitwica se, niba ari ibitwica. Ntabwo ntukanshuke. Reka turebe. Ntabwo umuzi, ntabwo umuzi. Ariko niba ukanda wasanga nawe twikoreye. Oya, niba ari zahabu, reka tugere ahihishe. Tugere ahishe turebe, dusanga igihe nisanga hari ikintu kitameze neza ndagita niyirukire, asanga ari ibikwicisha cyangwa ibigufungisha kavuna umuheto. Amaye ndi kumva ari ibintu birenze. Wagira ni zahabu, ziranaremereye. Uriya mutinda azi n'ubwenge. Ziremereye kubi. Ehe, turebe ibintu birimo ahubwo. None hasi. Nonaha. Aya aya. Ah, umuyaga duhaye n'ibintu tutazi ibyo ari byo. Ubu yuko ino. Turebe ibintu birimo aha ngaha, umuntu yaguhangika ibintu. Yandemeye. Ntunarebe wese uri kure ugeze ibintu, ntunarebe n'ibintu birimo. Uriya muzi ubwashize yaramfashe. Nagufashe se ntasura hari utureba, ntawe utureba, reka turebe. Ko umutima uri kundya. Umutima. Mwabaswa mwe, nawe nababwiye ko nzabafata. Ndimu. Sinababwiye ko nzabafata, twari twavuganye ngo iki? Nabimubwiye yanze kubyumva.